nk'uko tubizi bimwe mu bintu byavugwaga n'abanyarwanda benshi cyane wasanga ari ihame kandi ari byo. Umunyarwanda yaritonze ati uririmbye neza abasenze kabiri. Uwo ni umwe mu migani yaciwe n'abanyarwanda ahambere hari mu gihe cy'ubukoroni ubukristo butari bwamamara cyane. Mbehe umuntu ajya gusenga ari ukubera ko yigishijwe kandi yafashijwe atari ukujya gusenga bitewe n'impamvu nyakuri imujyanye gusenga. Kandi koko umugani ni ikintu kigana akariho, ni ikintu kivuga ibintu byabayeho cyangwa se biba bibaho muri uwo mwanya. Mbehe nk'uko umunyarwanda bivuze aturirimbye neza abasenze kabiri na hanahangaha aya namwe mu makorari afasha abakristo gusenga neza kandi mu gihe baririmbye neza baba basengesheje abakristo inshuro ebyiri muri make ubukristo bwabo burushaho kwitagatifuza neza kandi neza cyane pe. Aya ni amakorari atanu akunzwe mu Rwanda tugiye gukurikira hanangaha ku Numa Media. Wowe icyo usabwa nta kindi ni ugutega amatwi witonze ubundi tukamukumanuka rura amakorari atanu agezweho muri iki gihugu cy'u Rwanda rwa Gasabo kandi ndakubwiza ukuri namwe amakorari abica bigacika bitewe n'indirimbo nyinshi badukora n'amamisa menshi ari akomeye baririmba. Mbehe namwe amakorari yakora ibitangaza byinshi cyane muri kiliziya gaturika hanangaha mu Rwanda. Icyo usabwa na kindi nuka subscribe hano ku Numa Media ubundi ukagira ushaka gukurikirana ibiganiro byacu umunsi kundi uko bwije nuko bukeye uko cya prodinga ukajya ubu mbere mu kikukirebo. Iyi ni Numa Media abangaba ni abaririmbyi cyangwa se amakorari atanu aririmbira muri kiliziya gaturika akunzwe kurusha yandi cyangwa se aririmba neza kurusha yandi. Kisabwa na kindi nuka subscribe no gukurikirana iyi video pakirangiye kugira ngo hatagira ikintu na kimwe kigucika icyo twaguteguriye cyose ubashe kukibona ari full package. Mbehe ari ikintu cyuje ibyangombwa kurikira iyi Numa Media. Ku mwanya wa gatanu w'amakorari akunzwe muri kiliziya gaturika hano mu Rwanda turahasanga korari imwe ya mbere ikunzwa nanga mu Rwanda. Mbehe ni ya korari yiganjemo urubyiruko rwinshi cyane kandi ni ya korari ifite byinshi ikora abantu batazi usibye kuba ari korari yigaruriwe n'imitima ya benshi ananga mu Rwanda. Ni ya korari dushobora gusanga iririmbamo abantu benshi b'ibyamamare urubyiruko rwinshi cyane nirwo usanga ruyiririmbamo. Ku mwanya wa gatanu tuhasanga korari yitwa Robemberge ikorera Kicukiro ikagugu. Mbehe ni korari yavukiye muri diocese ya Butare hariya kuri kaminuza neza neza dore ko nimwe mu makorari yari yiganjemo urubyiruko rwinshi rw'abanyeshuri uko yaririmbaga muri campus ya Butare muri University y'u Rwanda byaje kuza kugira abanyeshuri benshi bayirangizijemo bahuriye mu gihe Kigali bigira inama yo gukora korari n'ubundi y'abantu baririmbagamo bakiga bose ibutare. Nakubwiye ko korari Robemberge twayikunze cyane mu ndirimbo nkakimbagira ndagiwe n'umushumba mwiza tugutaramire amahoro y'umutima nzohaguruka indirimbo y'ikirundi ariko baje kuza kuba aribo ba mbere bayihinduye mu Kinyarwanda bwa mbere hano kuri iki gihugu cy'ubutaka bwa hane Nyarugenge hamwe na Nyakira ndaje. Izo ni zimwe mu ndirimbo twakunze cyane za korere Bomberje. Mbehe muri make baradutambi baradutetesha turirimba neza mu kirizi ibintu byose ibintu bigenda neza. Mbehe dusenga kabiri nk'uko umuhanzi Nyarwanda bamwe mu muntu bantu ba mbere bakera mu Rwanda bavuze neza ko uririmbye neza aba asenze kabiri. Nakuho ku mwanya wa kane tuhasanga korari nayo nziza cyane yiganjemo urubyiruko rwinshi cyane ikunze gukora amavideo menshi y'indirimbo zayo ndetse n'ibitaramo byinshi cyane ariko usanga yihariwe n'urubyiruko rwinshi cyane dore ko abantu bayirimo aribo bantu ba mbere bafite urubyiruko rwinshi ananga muri iyi korari. Mbe mu makorari dushaka kugaruka niyo korari ifite urubyiruko rwinshi cyane dore ko ifite abantu benshi bayikurikirana cyane nabo b'urubyiruko bayita korari Saint Paul nayo ikorera muri Kicukiro. Korari Saint Paul rero twayikunze nayo cyane mu ndirimbo nyinshi zakunzwe kuri urwo hejuru dore ko nimwe mu makorari yigaruriye imitima ya benshi anahangaha mu gihugu cy'u Rwanda dore ko nimwe mu makorari ifite indirimbo za Bikira Maria nyinshi kandi zikunzwe zinaryoheye amatwi dore ko nakubwira ko indirimbo za
korari Saint Paul ikorera Kicukiro ari harimo nk'indirimbo urahirwa bikira Maria umubyeyi urutabandi Maria mubyeyi wabakene izo ni zimwe mu ndirimbo za bikira Maria zakunzwe cyane za korari Saint Paul Kicukiro dore ko hariho n'izindi ndirimbo nka Rwanda hora ni byiza umubyeyi urutabandi yo ngiyo nayigarutseho cyane uhoraho nyirimuwe nyagasani wakoze ibitangaza izo ni zimwe mu ndirimbo za korari Saint Paul Kicukiro zimwe zikunzwe cyane hananga kuri imihanda yo muri Kigali ndetse no muri kiliziya gaturika zikaba zikunzwe cyane zikazigarurwa n'imitima ya benshi cyane ku mwanya wa gatatu turasanga korari nayo nziza cyane irimo abantu benshi babakambehe nimwe mu makorari ifite abantu benshi bakoze ariko bazi icyo gukora bazi kuririmba ku rwego rwo hejuru ni korari bita korari de Est vivante ikorera muri paruwasi ya Remera iyi ni korari imwe muri korari nange nkunda cyane bitewe n'indirimbo yakoze nkunda kuri urwo hejuru indirimbo bita Imana nyiringoma iyo ndirimbo ni imwe mu ndirimbo zakunzwe cyane kandi zinafite amashusho akeye cyane nakubwe ko korari de Est vivante ikorera Remera twayikunze mu ndirimbo nyinshi cyane nka Yesu ni mwema iyo ngiye turayizi cyane senga hora ni imitsindo yo ngo nta bantu bataririmba mbe ni indirimbo yamamaye muri kiliziya gaturika cyane mora ngusaba hamwe n'indirimbo mu ngoro y'Imana haganje byiza yo ni indirimbo yakunzwe cyane hananga mu gihugu cy'u Rwanda iyo yari korari de Est vivante cya korari kabiri Est vivante ikorera Remera nimwe mu korari twakunze cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda nawe waba uzi indirimbo zayo nyinshi cyane izo turi kugaruka ni zimwe mu ndirimbo twagiye natwe tugaruka mbehe zimwe mu ndirimbo twagiye dukunda cyane ku mwanya wa mbere nimwe mu makorari afite ku mwanya wa kabiri nako nimwe mu makorari afite impano nyinshi z'abantu bazi kuririmba dore ko nimwe mu makorari amenyekanye vuba ariko bitewe n'ibikorwa ari makora nimwe mu makorari bigaragara ko mu myaka iri imbere azaba ari korari iri imbere dore ko ku mwanya iza ku mwanya wa kabiri ko bitewe n'ibikorwa byayo ushobora kuzasanga ifite ibikorwa biri big cyane kurusha na korari dushobora kuza gusanga ku mwanya wa mbere iyo korari dusanga ku mwanya wa kabiri leta korari Kristu Siranyati iyo korari ni imwe mu makorari akunzwe cyane hananga mu mujyi wa Kigali dore ko bitewe n'ibitaramo akora indirimbo nyinshi za Rugamba Supiriyani akunze gusubiramo nakuba nka igipimo cy'urukundo ni nyinshi cyane izo ndirimbo ni zimwe mu ndirimbo zituma iba korari ikunzwe hananga muri kiziraga gaturika kandi akaba ari korari yiganjemo abantu benshi usanga bazi guhangana cyane mbehe bazi gukora ku rwego rwo hejuru ikaba ifite n'abavokaliste benshi cyane kandi ikaba izi kwiyasosia cyangwa kwisanzura ku bantu benshi dore ko haba ari abantu baririmba muri kiziraga gaturika cyangwa se basengera muri kiziraga gaturika ndetse n'abatayisengamo bose usanga korari biyumvamo cyane ari korari Kristus Renyati Remera twayikunze mu ndirimbo nyinshi cyane nakuba ko nk'indirimbo Mama Shenge ni imwe mu ndirimbo yakoranye n'abahanzi bakomeye hanaga mu Rwanda hariho n'izindi ndirimbo nyinshi cyane yakoze kandi zagiye zikundwa kuri rwego nakuba nk'indirimbo twara kuyobotse uhoraho umutegetsi wanjye sinteze kwiheba umutozi umukozi w'umuhanga ndetse n'indirimbo amahoro y'umutima izo ni zimwe mu ndirimbo twagutoranyije Korari Kristu Siranyati yakoze kandi zagiye zikundwa ku rwego rwo nakuba ko ku mwanya wa mbere ari korari yabiciye bigacika niyo korari ya mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda ifite abaririmbyi benshi kandi bose ugasanga n'abaririmbyi b'abahanga dore kubanza mu gutegura abaririmbyi bari bijye kuririmba misa runaka cyangwa se ahantu runaka ubanza bashobora gukora selection kandi ugasanga ariho n'abasigaye kandi nabo ari abaririmbyi bakomeye cyane ku mwanya wa mbere ni korari na indi ni korari de Kigali imwe mu makorari ajya anaserukira igihugu mu marushanwa mpuzamahanga ugasanga arimo aregukana ibihombo byinshi cyane kuri urwo rwego niyo korari ya mbere mu Rwanda ikoresha igitaramo kikitabirwa n'abantu benshi cyane ugasanga cyahuzwe dore ko igitaramo cyose cya korari de Kigali gice kuri televiziyo y'igihugu kubera abanyarwanda benshi bagikunda n'abantu benshi baba bagikeneye ugasanga kigaruriye imitima y'abantu benshi cyane ndagwa korari do Kigali si byinshi nabivugaho byinshi namwe murabizi niyo korari ya mbere ikunzwe na mu gihugu bitewe n'indirimbo zayo nyinshi zagiye zikundwa hananga mu gihugu twagutoranyijemo nka mwami wacu indirimbo nziza cyane aravutse umwami Yesu
dutete twifitiye umubyeyi turata urwanda rwacu n'indirimbo itari yakorewe do Kigali ko bitewe n'uburyo bayisubiyemo abenshi bazi uko ari iyayo. Iyindi ndirimbo nakubwira ko Radio Kigali yakunzwe cyane ni indirimbo yasubiyemo nayo na Radio Kigali bita Urwanda rwejo. Nakubwira ko indirimbo yasubiyemo ni nanone na Radio Kigali ikigari imitima benshi ni indirimbo ya Champions League yo ku mugabane w'u Burayi. Indirimbo yasubiyemo ni iririmbwa mu Kinyarwanda ariko yasubiyemo mu majwi yayo mu rurimi iririmba no mu manota yayo uko yanditse kuriya Radio Kigali yarayifashe iyisubiramo uko imeze kandi iyiririmba neza. Nawe rero niba wumva hari indi korari tutavuze muri kigano kandi ukabona ari korari ikunzwe kandi imeze neza muri kiliziya gaturika kandi ikaba ari korari ifite indirimbo zagiye zikundwa cyane hano ahangaha muri imihanda hano muri iki gihugu cy'u Rwanda, icyo usabwa nta kindi ni ukutwandikira muri comment ukatubwira ati iyi korari mwashyizemo ishobora kuba itabimerita cyangwa se ita ikwiye kuba yazamo ahubwo twayisimbuza iyi ngiyi. Nimwebwe tubereho, nimwebwe dukorera kandi ibiganiro byacu ni ibiganiro byateguriye mwebwe. Nta kindi usabwa hananga kunwa media ushobora no kan subscribe cyangwa ugakora share ku biganiro byacu twakore kugira ngo n'abantu batabashije kugikurikirana babashe kukibona. Muri make ibintu byacu byose bigende ku murongo k'Imana ibyifuza niko natwe tuzajya tubitwaramo. Ciao ciao, mugira umunsi mwiza, ndabashimiye cyane ariko wowe wakoze share ugakandika no muri comment kora rubona yagakwiye kuza kuri rutonde. Nitwirangaje ko mu paruwasi amwe namwe nitwakwirana kora ari Yerusalemu cyangwa kora ari nyinshi cyane zimwe kora iri mnatsi ikorera muri paruwasi ya Butare y'abanyeshuri nayo korari nyinshi cyane z'abanyeshuri zikora mu campus atandukanye haba ari ya URIPRS mu makaminuza yigenga amakorari menshi mu paruwasi ya Nyakomeye. Ayo ngo nitwayirengagije ahubwo twafashe ya makorari n'umundi atwika ku ma social media kandi anaririmba neza kuri uru rwego kandi azwi n'abanyarwanda benshi ugasanga indirimbo zayo zagiye zimenyekana. Ushobora gusanga ari korari iririmba neza aho ugasanga ntirakora indirimbo igaragara. Murakoze mugira umunsi mwiza, ndabashimiye. Ndi inuma imaso iluminera umunyamakuru wanyu cyeye kandi utunganye uvuga.